गलत है। किसी दूसरे की बेवकूफी की वजह से मासूमों की जान Ubugoryi bw'undi ni iki cyatuma mwica inzirakarengane? है। गलत नहीं है। Ntabwo ari ikosa, umva Sayira. ये लोग जो कर रहे हैं वो गलत नहीं है। Ibyo bari gukora si ikosa. Banu. Banu. लोग जो कहना चाहते हैं तुम्हें समझ नहीं आएगा, पर मुझे समझ आ रहा है। Ibyo uvuga ntabwo wabyumva, ariko genda byumva. अब से मैं इन लोगों की इज्जत करती हूँ। Ingengantuzi. एक साधारण लड़की बनकर जीने से अच्छा है कि इनके लिए, इनके मकसद के लिए, अब से आगे मैं इनके लिए और इनके मकसद के लिए अपनी जान भी दे दूंगी। Ndemera nitange ku bw'aba ngaba, kuko ibyo bari gukora ni byiza. क्या आप अपनी इस लड़ाई में मुझे शामिल करना? Ese wanshyira muri uru rugamba? Umukobwa bayikihebe kubera ingengantuzi imwe gusa. सोचा यही था, लेकिन इतनी जल्दी बात समझ जाओगी ये नहीं जानता। इस लड़ाई में अगर तुम्हें शामिल होना है niba ushaka kujya muri uru तो rugamba तुम्हें हम पर भरोसा करना होगा। Tugomba kukwizera. Baza kuri Nyiramushyushyu. Boyfriend का नाम क्या है? Mahesh. शादी कब होने वाली है? अगले साल। Uyu nguyu aramubaza chéri we yitwa ni Mahesh, mariage izaba ryari mu mwaka utaha? Saira, ये बंदूक उठाओ। Sayira, terura ino mbunda mwice. Sayira ingengano ze yamufashe. तुम्ही ने बोला ना कि तुम साथ हो। Turavuze ko udushyigikiye. Oya. नहीं Banu. Banu, ntunyiteho ukabyara we. सुनो मेरी बात, मैं तेरी दोस्त हूँ बानू। Ndi inshuti yawe Banu. Banu नहीं, बानू नहीं, बानू, बानू सुनो बानू। Banu. वो तेरी दोस्त। Murimbure. Banu, मैं तुम्हारी दोस्त हूँ ना। Banu, ndi inshuti yawe. Banu please नहीं, बानू से छोड़ दे, ये लोग तुम्हें फंसा रहे हैं। मैं तुम्हारी नहीं, छोड़ दे बानू, बानू मत, नहीं। Ese koko Banu yahindutse? Reka turebe. छोड़ दे, वो तुम्हारी दोस्त है। मुझे मत मारो, मुझे छोड़ दे बानू, प्लीज मुझे छोड़ दे बानू। मेरी बात, उनकी बातों में मत आओ बानू, प्लीज मैं हाथ जोड़ती हूँ बानू, नहीं, नहीं बानू, छोड़ दे उसे। झूठा। नहीं बानू, नहीं। Murase. मत करो ये। Yaramupimye umukobwa, nta burage, ingengano ze yamwinjiyemo, nta burage. Umukobwa abaye ikihebe neza. Basi Bano yahinduye ibiti, yahinduye uruhande. Kandi iziriya ngo zari inshuti ye ye. Good morning ma'am. क्या हुआ सर, ऐसे अचानक बुलाया आपने? Ko mumpamagaye ni amahoro bose? छोटी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम छोटी है तो अर्जेंट मीटिंग क्यों? कल CM collector meeting का अरेंजमेंट किया है, कल बजट अनाउंसमेंट भी है। Ejo bagiye gushyiraho bije हम y'igihugu. Phone पर भी कर सकते थे। आइए मैम, अंदर। Ntabwo mwari no kumbwira kuri telefone koko? Good morning madam. Morning. क्या चंद्रशेखर आप भी यहाँ? Na Chandrashekhar ari? मतलब ये मैटर कुछ बड़ा लग रहा है। Ndabona ino burage ari ndende. तो बोलिए। Ngambwira. फरवरी 15 को रहमान, जीनत और उनका बेटा हुसैन, साथ में उनके 4 रिश्तेदार, कुल 7 लोग 15 दिन के टूरिस्ट वीजा पे टूर पर आए हुए थे। रहमान, हुसैन और जीनत, ये 3 लोग 27 तारीख के दिन को टर्की वापस गए हैं, पर बाकी के 4 लोग वापस नहीं गए। Sasa hari umuryango bari kuvuga wa Rehemani bari bagiye gutembera के लीलांकर नाम के समंदर के किनारे मुर्गन hagaruka bamwe की बॉडी मिली जिस पर गोली के निशान हैं। उनके साथ पीटर थे जिनकी बॉडी भी समंदर के बीच में मिली है। Imirambo yarayibone yabonetse muri iki gitondo. निकले हैं और नेक 45 पिस्टल का इस्तेमाल हुआ है, जो कि भारत में फिलहाल तो बैन है। 2008 में मुंबई में जो अटैक हुआ था उसमें 18 में से Imbunda banakoresheje barasa bariya barobyi b'amafi nta nubwo yemewe mu buhinzi. सबूत मिले हैं। ये कुछ जले हुए कपड़े। Twasanze n'ino myenda ihiye bari batwitse। में इंक्वायरी की तो पता चला कि ये कपड़े किसी रहीम नाम के लड़के के हैं। ये रहीम सेलम के वल्लभ नगर में रहने वाले अनवर बेनिसार का दूसरा लड़का है। 2002 के दंगों में कुछ लोगों ने मिलकर इसके भाई को मार डाला। Hari abishe umuvandimwe we muri bibiri na रहीम ने उस हत्या में शामिल दो लोगों को 2011। इसलिए उसे 9 साल की जेल हुई और तब वहाँ कोयम्बटूर की जेल में बम ब्लास्ट के लोगों से इसकी दोस्ती हो गई। Avuyemwo hari abajyaga baturitse ibisasu yabonanye nabo। कोई खबर नहीं। 2012 जनवरी 4 को अपनी माँ से मिलने के लिए सेलम आया था और तब इसकी बातें, इसकी आदतें कुछ ठीक ना लगने पर उसकी माँ ने muri 2012 yatangiye guhinduka। ये फरवरी 15 को अंडमान एयरपोर्ट के सीसीटीवी से निकाले गए कुछ फोटोज हैं। Hari amafoto twabonye kuri CCTV zo ku kibuga cy'indege। CCTV से निकाले गए बाकी के प्रिंट्स पीछे हैं मैडम। Tipe kumbe yanakurikiranwaga cyagihe yari ari mu Butaliyani। जब उनके पासपोर्ट डिटेल्स के बारे में पूछताछ की तो रहमान, जीनत और हुसैन, इन तीनों के पास टर्की की सिटीजनशिप है। बाकी ये चारों इंडिया से ही हैं मैडम। Uwo ngo yari yarabonye ubwenegihugu mu Butaliyani लेकर सीधा इंडिया नहीं आ सकते, इसलिए तुर्की हुसैन के जरिए अंडमान आए थे। Yinjiriye muri Turikiya kugira ngo agere mu Buhinde। इन सब डिटेल्स को मद्देनजर रखते हुए मुंबई में जो हमला हुआ था ठीक वैसा ही हमला चेन्नई में हो सकता है। Birasa naho hagiye guturika ibindi bisasu nitutareba neza। क्या में आए हैं? ऑलरेडी पहले से ही सीएम टेंशन में है, उसमें से ये भी tension. What about next? हमने पहले से ही station, bus stand, airport, hospitals और सारे पब्लिक प्लेसेस में सिक्योरिटी स्ट्रांग कर दी। Ndabona umutekano ukwiye kuzuzwa cyane ahantu hagendera abantu। साथ ही जहां लाश मिली थी उस एरिया में भी इंक्वायरी की जा रही है। Ahabonetse umurambo n'ubu ngubu baracyahakurikirana। बात करके anti terrorist team को बुलवा लीजिए। वो तो मैं कर लूंगी। टेररिस्ट हम पर कब अटैक कर सकते हैं उसका कुछ आप लोगों को आइडिया है क्या? Ese mwaba muzi igihe ibyihebe bivukira? 15 दिन के वीजा पर अंडमान आए थे। इसी 29 को वीजा भी खत्म हो रहा है और 26 को हमें उस मछुआरे की बॉडी मिली है। वीजा खत्म होते ही अंडमान की पुलिस उन्हें जरूर ढूंढेगी, ये बात उन्हें पता होगी। Visa yari yararashize polisi ijya kumuhiga। 28 और 29 इन दिनों में हमला होने की संभावना है। Dufite kwitonda kuko birasa nkaho bagiye kongera gutera hano। से इटली गया था और उसने वहाँ पे अपनी ट्रेनिंग भी कंप्लीट की थी। Yagiye mu Butaliyani naho yitoreje ibintu byose। उसका दोस्त सैयद पकड़ा गया। Gusa inshuti ye yafatiwe mu Butaliyani aho tuvugira। Custody में जब उससे पूछताछ की गई तो उसने रहम के बारे में बहुत सारी जानकारी दी। Tugiye kumubaza ibibazo yatubwiye amakuru menshi cyane। रहीम हुसैन के परिवार के जरिए यहाँ अंडमान आया था। वहाँ से हथियार लेकर समंदर के रास्ते चेन्नई आया। Intwaro zose yaziboneye kunuza ku mazi। बड़े बड़े धमाके होने वाले हैं मैडम। Birasa nkaho hagiye guturika ibisasu madamu। Press, media, क्या इन लोगों को इसके बारे में कुछ पता है? Ese itangazamakuru hari icyo ribizi? बात लीक नहीं की है, सभी एक्शन सीक्रेट हैं। Ibintu byose biracyari mu ibanga। मैं तुरंत इसके बारे में सीएम से चर्चा करूंगी। Ngiye kubiganiraho na minisitiri nkuriye। Basi tugaruke hano। Hari uwabaye ikihebe mu bakobwa bari inshuti uko ari batatu. Mbese uyu yatangiye kumwibuka, Nyiramushyushya yapfuye. Dore uwari inshuti yabo arabahindutse mu minota ingahe? Uwari inshuti yabo bahindutse mu minota ingahe? Kubera ingengabintuza. Dore nguriya mushuti wabo disi yamurashe. Nakubwiye buryo iyo utitonze umuntu hari ukuntu aguhindura mu mutwe ako kanya bikarangira। कई लोगों की जान बचाने के लिए ही मैंने शोभना को मारा है। इंदिरा तुम्हें समझ नहीं आएगा और जब समझ आएगा तब अपने देश और अपने दोस्तों को धोखा दे दिया तूने। Uhemukiye igihugu cyawe। तुम्हारे लिए इंसानों से ज्यादा ये जानवर जरूरी बन गए। Ntawe utandukaniye n'abo ngabo pe। दोस्त Sasa umukobwa ngo arashaka gutabara abantu benshi kugira ngo hatagira ubipfira। तेरी कोई भी चीज मुझे नहीं चाहिए। Nta kintu cyawe ngikeneye pe। हत्यारी बन गई है तू। Ubaye umwicanyi। मकसद है इन लोगों के पास। Bamurya urushyi reba washyano we reka umukobwa ari जी मैं रहीम बोल रहा हूँ। Nijye Rahimu। Umukobwa ngo yishe mugenzi we kugira ngo atabare abantu benshi. Ntumbaze inshuti ye yabaye igitambo. तुम्हारे बारे में बताया, बहुत खुश हुए वो। Barishimye. बहुत ही जल्द जो मौका किसी को नहीं मिला वो तुम्हें मिलने वाला है। Amahirwe atajya apfa kuboneka aho ariho hose ugiye kuyabona. Saa 1 z'ijoro. Damn it. Ki? क्या हुआ? Network card fail हो गया। Network yahangaye irapfuye। होगा। बाहर जाकर के लाना होगा। बाहर जाकर लाना होगा? दूसरा कोई रास्ता नहीं है क्या? Nta yindi nzira। नहीं। Wapi? नजदीकी शॉप कहाँ है, सर्च करो। Reba hafi aho ngaho ahantu hari isoko, hari ubuguriro। यहाँ से नजदीक में अडियार है, 10 किलोमीटर डिस्टेंस। ठीक है, तुम दोनों चले जाओ। Ni ibirometero 10 uvuye hano। सारा अपना नंबर बताओ। 98400 98400 32730। Avuga nimero ye। ये फोन रख लो, इमरजेंसी हो तो मुझे कॉल करना। Iyo nimero uyigumane, ntihagire ikiba umpamagare। घर की एक और चाबी कहाँ है? चाबी टेबल पर ही है। Imfunguzo ziri hejuru urugo ngizo aho ngaho। बात मानकर मासूमों की जान लेना चाहते हैं। मैं अपनी जान देकर इन्हें रोकूंगी, छोड़ूंगी नहीं। कैसे भी मुझे इन्हें रोकना ही होगा। Sasa ngo arashaka kubahagarika। मुझे बाथरूम जाना है। Ndashaka kujya kugira mu bwiherero। Hari ushaka kwigira intwari yapfushije se mu gisirikare। Ni mushuti। Sinzi kamera niba zitari hose। देश को मिटाने वाले इन पापियों के साथ मिलकर दोस्त को भी मार डाला। उसको छोड़ूंगी नहीं। Ndamwica tu। Mushuti wawe aramwica। Plan करके भाग जाओ। Wirashaka gupanga gucika। Uyo yakaniye arakora revenge uko byamera kose. Bishe mushuti we। Aramureba। Hari abari gutega। Adyar जाना है। बैठ जाओ भाई। Uyasi। धक्का क्यों मारा? We uransunikira iki? घूर क्या रहा रे? Urandeba icyo wamuginga we, naguha igipfunsi। मैं कौन हूँ? Uzi uwo ndi we? आँख नीचे कर चल। Amaso hasi। घूर क्या रहा है? झगड़ा मत कर यार। आजा आजा, तुझे पता है मैं कौन हूँ? एरिया का Abasi। मैं। हाँ? भाई भाई गुस्सा मत करो, अनजाने में हो गया। हाँ, Sorry तो भाई। चुप रह। Kandi ntutangira urugamba urebe bajya gupfa uko basa। Niwe mushuti we aracyamurimwo। मेरे दोस्त को मार डाला। Wica ishumi yanjye sha। नहीं था दोनों, छोड़ूंगी। Ndakwica। First aid box दो। We zana ubufasha bwihutirwa। Bishe umusangirangendo wabo, bari bagiye kwica umusangirangendo wabo. Dore rwa rufunguzo rw'inzu। Ahubwo yagiye kubabera gehenomu. We nyirashyano urufunguzo harawe yarutaye। Areba aho ziri। रहीम भाई बिजली चली गई। Umuriro uranabura। बिजली चली गई। जाने दो मुझे। Ndeka nigende waje umugabo we। जल्दी मत करो, मेरी बात सुनो। छोड़ दो, जाने दो। वो लोग बाहर ही हैं, बाहर जाओगी तो फंसोगी। मैं मदद करूंगा तुम्हारी। अभी अगर बाहर जाओगी तो फंसोगी और मुझे भी प्रॉब्लम हो जाएगी। Umuriro wabuze. रोशनी दिखाई दे रही है, लगता है कोई आ रहा है। भागो। Umukobwa aragiye, gusa uyu nguyu twumvaga ko ashaka kumufasha. Imifashirize ye kurikira ubanza nawe atari kumwe n'ibyihebe. वो अंदर ही है, aracyarimo. यहीं खड़े रहो। We aracyari mu nzu, agiye kwibanira n'umurambo. Kumbe muzehe niwe uri hano wa murambo. Wibuke n'igikobwa kiri mabuja, kumbe yari yitsumbye inyuma y'umurambo. Okay. तू किससे पंगा ले रहा है? भाई माफ कर दो, गुस्सा मत करो, गलती से हो गया। चल चल जा। We genda, inzoga ni zose. और यार आ गया भाई, पैसे निकाल लो। ये लीजिए भाई। Barishyura. Kumbe dore mushuti wa Banu ni umwanzi we, ubu ni haduyi we. Urufunguzo aho rwaguye yahabonye, urufunguzo aho rwaguye yahabonye. Dore ikosa, mistake. Ikiragiro kirakinga. Hari abagiye kugura megabyte ya Airtel. Abagiye kugura megabyte za Airtel. Bagenda bakuraho matora, matora zigenda zivaho, barenda kugira kumugeraho. Amahirwe telefone. Hello. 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 Konegisi hano ntabwo zimeze neza. Hello. Hello. Nabo banza bari gukoresha Airtel. ठीक से सुनाई नहीं दे रहा है। Ntabwo nkumva neza mani. बोलो। हेलो। क्या हुआ? कार ले लिया। अभी कहाँ हो? हाँ हाँ ठीक है। कोई प्रॉब्लम है क्या? कोई प्रॉब्लम नहीं है। Nta kibazo ati wapi. ठीक है। Dore nguriya ya nyiramushyushya. 10 minute में वहाँ पहुँच जाएंगे। ठीक है जल्दी आओ। Mu minota 10 turaba tukugezeho. Sawa banguka. क्या हुआ? Ubaye iki? बहुत खून बह रहा है। Nta uzi ko uri kuva amaraso mani? Uzi ko uri kuva amaraso mani? Yaho imfunguzo zatakaye yaje kuzifata. N'imihumekere yamufatisha, n'imihumekere yamufatisha. Dore ubanza atanariye saa sita, dore ritangiye kumukubita disi. Ubanza atakoze kunuza ku munwa saa sita. Yakubiseho igitotsi gakeya. Rahimu we twamubonye nta buraga ajya agira. Aya basi polisi. Hey, कौन हो तुम लोग? We muri bande? इतनी रात को यहाँ क्यों खड़े हो तुम? Iri joro muramara iki hano Jean? क्या सोच रहे हो? हाँ, चलो इधर आओ। Muze hano. इधर आओ बोला ना। Aba ni ibyihebe. ए, ये तुम्हारे सिर से खून क्यों बह रहा है? वो बाइक वाला मारकर चला गया सर। बाइक वाला मारकर गया? ये बाइक चलाने वालों की यही प्रॉब्लम है, ठोकते हैं और निकल लेते हैं। रुकेंगे तो केस हो जाएगा ना, और हॉस्पिटल का खर्चा देना पड़ेगा वो अलग। ठीक है, चलो गाड़ी में बैठो। Mwicare mu modoka. अरे तुमको चोट लगी है ना, चलो गाड़ी में बैठो, इलाज करवाना है ना। Ntabwo ushaka kujya kwivuza? चले जाएंगे sir, please. Thank you sir. अरे क्या सर, क्या बहस कर रहे हो, चलो बैठो। Mwicare mu modoka. हमारे सिर से खून बह रहा है ना, गाड़ी में। Dore urava amaraso cyane wa muginga we. आजकल Kumva aba ntabwo bazi ko ari ibyihebe. के नहीं आता है। Abana b'iki gihe ko mutumva, ariko mwabaye mute? Hari ikihebe gishaka gufasha uno mukobwa. Mabuja arahita. Dore ngo arayobya uburari. Atangiye gukina sasa. Akipusi n'imbeba. Batangiye gukina akipusi n'imbeba. Sadat! Sadat! Sadat araho. Sadat! Dore wokabyara we. खोलो जल्दी। हाँ खोल रहा हूँ। Fungura umuryango vuba. जल्दी। हाँ हाँ। सदात जल्दी खोलो। नहीं भाई, नहीं भाई, चलो। Uyu ntazi urufunguzo rwari rwo. Disi. Wa nyiramushyushyu. छोड़ दो मुझे। Mundekure. Mundekure. Kirabakingirana. Ko ubanza ari umuzimu. Gate के पास जाकर देख। Gendera hariya ku muryango urebe. Ayayaya. Dore ngo arasiga ibizibiti. Umukobwa agiye kubakoraho. Aba bafite ubwoba. क्या हुआ भाई, बहुत दुख है क्या? Uri kubabara? मलहम पट्टी हो जाएगी, ठीक हो जाएगा। Nibagusiga birahita bikira. Witonde. क्यों भाई, तुम लोग पढ़े लिखे समझदार लड़के हो, आजकल लोग उल्टी सीधी बाइक चलाते हैं, तुम्हें रोड से साइड में चलना चाहिए ना। Mwagiye mugendera ku ruhande ko mbona musa nk'abizi. चलकर खड़े होते तो एक्सीडेंट नहीं होता ना। Ugira ngo guhagarara ku muhanda si accident. जवानी के जोश में आजकल के लड़कों को 100 किलोमीटर की स्पीड में बाइक चलाने में बड़ा मजा आता है। Abana b'iyi minsi basigaye bakunda kugendera muri kilometero 100, जब उनके muri speed ya kilometero 100. और के टूट जाते हैं तब। हाँ, तुम्हारा नाम क्या है बेटा? राहुल सर। अरे अपना नाम बताने में इतना हिचकिचा रहे हो? Ese ko kuvuga izina ryawe uti. यही तो पब्लिक की प्रॉब्लम है। हाँ, हॉस्पिटल आ गया, जाओ ट्रीटमेंट ले लो। उतर। Tugeze kwa muganga, muveyo mujye kwivuza. Bakiri aho, bakiri aho. Tugaruka rero wa mukobwa we yatangiye kubaserereza shaho, yatangiye kubaserereza. Rahimu we twamubonye nta buraga agira, warakwica iyo akugezeho. Araka maze imyaka yaje uba n'umukomando da, nta burage, uba n'umukomando y'imyaka yaje. Aya basi ari ahangaha mabuja. Asubirayo yakubise umutwe kunuza, dore ibintu byose ngo biriraburiza. Hari icyo yari yibagiwe, kumbe hari aho batsembye telefoni, kandi aho batsembye telefoni niho Rahima ahagaze, yari yibagiwe. Polisi yatanze lift. तुम्हें चोट लगी है और तुम्हें ऐसे छोड़कर जाऊंगा तो घर जाकर चैन से सो नहीं पाऊंगा। Umva kuva wakomeretse reka kugenda gutya si byiza. Kandi afite impuhwe. क्यों भाई बार बार फोन क्यों काट रहे हो? Kubera iki uri gukupa telefone wayitabye? कौन है फोन पर? पापा हैं sir. Ni papa. तुम्हारे पापा ही है ना, तो फोन उठाकर बात। Wafashe telefone se ukamwitaba? नहीं सर, मैं घर जाके बात कर लूंगा। Ndavugana nawe ngeze mu rugo. अच्छा ये बताओ कहाँ जाना है तुम लोगों को? बीच रोड पर हमें सीधा जाना है सर। वहाँ? हाँ वही समुद्र के किनारे वाला सर, गणेश रोड पे सर। अच्छा ये बात है जी, सब तो रास्ते पर ही है, मैं छोड़ देता हूँ। Inzira nanjye niyo ngiye kunyuramo, reka mbagezeyo। हमारे एरिया में बिजली की प्रॉब्लम है, यहीं उतर जाते हैं। अरे सिर्फ तुम्हारे एरिया में ही नहीं, पूरे शहर में बिजली की प्रॉब्लम चल रही है। पता नहीं हमारा राज्य कब सुधरेगा। सर यहीं छोड़ दीजिए, हम यहीं से चले जाएंगे। यहीं से चले जाओगे? चुपचाप बैठो, बकवास मत करो। Mwicare mureke umwanda mwanyuzamo। छोड़ देता हूँ सर, यहीं ndabageza mu rugo। Afande afite impuhwe, ariko bo ntabwo bashaka impuhwe za Afande. Sasa umukobwa yabonye ko ari urugamba. Umukobwa yabonye ko ari urugamba. Ubundi ni ugupfa. N'ubundi ni ugupfa. We yiyemeje kubahagama. We yiyemeje kubahagama. Yewe yewe kwata za telefone zijajwa. Araza. Kumbe disi ntabwo abizi, ntazi icyabaye. Bamugwaho. Ariko mana wandetse gira iki? Gira undi waramwicishije. Bakira kumbi polisi ajugunya mu mazi. Aya basi umukobwa reka azabahagame sasa. बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ। बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ सुनो जरा इधर आना। Mwigire hino। अब तुम्हें नहीं पकड़ा। तो वो हम दोनों को मार डालेंगे। बाहर दो लोग हैं, मेरे हाथ को काटने का नाटक करके भाग जाओ, उन लोगों के हाथ मत लगना। सर कुछ नहीं, एक छोटी सी इंक्वायरी है। इस फोटो में जो दिख रहा है उसे देखा है क्या? Uyu uri mu ifoto mwaba mumuzi? Haya, ni afande wabo, ni afande wabo. हमें नहीं पता सर। ntabwo tumuzi। नहीं पता, नहीं देखा। नहीं, ठीक है, पर अगर तुम्हें कहीं दिख जाए तो तुरंत मुझे कांटेक्ट करना। Nimubona muzambwire। Sir bye. Okay okay, चलो तुम। Igikobwa cyari kigiye kubaraburiza. Barakigarura uretse mu rushyi bamuha iki? किसके बच्चे भागने की कोशिश कर रही है? Yari iki? Dore iki cyane ishyano mu nzu. Cyane z'ijoro. We n'uwanjye uwo। अपना काम खत्म होने के बाद जो हुआ उसे बताने के लिए इसका जिंदा रहना हमारे लिए ni ngombwa kubaho akazi kacu katararangira। जरूरी है। ऊपर से ऑर्डर आया है। Mu badukuriye itegeko ryaje। Salim ये क्या हुआ तुझे? ऑटो का इंतजार कर रहे थे, एक बाइक वाला ठोक करके चला गया। उसी समय पुलिस भी वहां आ गई। Hari umumotari watugonze। उन्होंने मेरी मरहम पट्टी कराई और यहाँ ला करके छोड़ा भी हमें। रहीम रहीम भाई, पुलिस आपकी तस्वीर के साथ आपको ढूंढ रही है। Polisi ifite ifoto yawe iriho iraguhiga। Bamumenye। Mujyane nyirashyano hirya iriya। Imirambi ibaye ibiri. Imirambi ibaye ibiri. Kumbi connection bayigarutseho. अपना प्लान थोड़ा चेंज हुआ है। gahunda ihindutse। हम लोग जहां हमला करने वाले हैं। Sasa aho bari bagiye kwataka ntabwo ariho bagiye kwataka, bahinduye gahunda। Police मेरी तस्वीर लेकर मुझे ढूंढ रही है, मतलब कोई क्लू मिला होगा मेरे बारे में। Polisi iramiga byanga bikunda hari ikimenyetso babonye। Police की सिक्योरिटी बहुत ज्यादा टाइट होगी। Umutekano wa polisi uraza kuba wabaye munini। Target का एरिया चेंज करके किसी दूसरी जगह उनका ध्यान भटकाने के लिए ब्लास्ट करेंगे। Tugiye guhindura ahandi hantu kugira ngo tuhatwike। फायदा है, police, press, public सबका ध्यान वहां जाएगा और उसी मौके का फायदा polisi n'itangazamakuru bose baraza kuba bari hariya है। उसके ऊपर अपने प्लान के तहत इंपॉर्टेंट प्लेस पर हमला करके उसे मिटा देंगे। यही हमारा नया प्लान है। और मानव बम कौन बनेगा, कौन है वो खुशनसीब पता है? खुद के ही साथी को मारने वाली, अपने इस मिशन में अपना साथ देने वाली सायरा बानो को यह मौका मिला है। Sayira yabonye amahirwe yo kugira ngo ajye muri iyo gahunda, niwe ugiye gutega ibisasu, yishe mugenzi we. Yishe mugenzi we, bagomba nawe kumuha ayo mahirwe. Sasa mu gitondo nibyo bari bubyukiremo, bamwe batangiye kureba za famiye zabo, Nta kundi nyine. माफी नहीं मिल सकती। अगर मेरे परिवार को पता चल गया कि मैं भी इस हमले में शामिल हूँ तो मेरा परिवार आत्महत्या कर लेगा, क्योंकि वो मेरे इस कारनामे को सहन नहीं कर पाएगा। Benshi bariho baravuga ko nibaramuka bamenye bino bintu byose, ko imiryango yayo ikamenya ko barimo, iraza kuraburiza. Dore wice mushuti we. Dore wiyiciye mushuti we. Saa 11:50. Location zahindutse amerekezo y'aho bagomba guturitsa. Ariko reba, bafitanye iteko na leta, ariko ndebera abantu bagiye gupfa disi. Reba inzirakarengane zigiye gupfa. Hello hello, network नहीं है शायद। Benshi baba bategereje za transport zabo ngabo. Abantu baba ari benshi. Reba kuno igihugu cyagowe, buranka rigenda abantu 4 5 kandi bakubwira ko aricyo gihugu ngo gikize mwana. Ariko ndebere, dore umwicanyi. Dore umwicanyi. Bitarenze iminota 5 yari amaze guhinduka, agiye gukora akazi k'Imana. Imana ko yagowe, dore ko Allah yagowe, ibintu byose ngo ni Imana. AK-47 zivayo. Arangije ibyo bita kwiyoberanya. Saira, जो हमें नसीब नहीं हुआ, हमारे इस मिशन में आने के अगले ही दिन इतनी बड़ी जिम्मेदारी तुम्हें मिली, उसका मतलब पता है तुम्हें? Waba uzi impamvu uhaye ano mahirwe twe tutabonye? उसकी रहमत तुम्हारे ऊपर हुई है। Impuhwe ze ziri kuri wowe. Abdul, Abdul, sasa ngibyo. Bano bagiye kuyimugira. Bagiye kuyimuzirikaho. Oya Banu, Banu yabaye ikihebe neza. Banu we yabaye ikihebe. तुम खुश नसीब हो। Uri umunyamahirwe pe, reka nkubwize ukuri. तुमने जरूर अपनी जिंदगी में कुछ अच्छे काम किए। इसे पहन लो। Ambara icyo. Aravara. Ngo aya mahirwe aboneka hamwe. Kalashnikov zirahabwa. Dore intambara sasa. Allah agendane nawe. Haraza kubamwo no kurasa, si ibyo byonyine. Sahara. Saira. Main target point मतलब बड़े मंदिर के दरवाजे पर ही अपने प्लान को अंजाम दोगी। Sasa hari urusengero bagiye kugira gutwika. Police, press, public, इन सबका ध्यान वहीं रहेगा। उसी समय मंदिर में बम ब्लास्ट होगा। तमिलनाडु polisi aho twari twapanze niho bari buze kuba bari, वहां तैनात कर देगी। उसके बाद nyuma nujya guturitsa ku rusengero से तय target nibwo ibintu biri buze gucamo। अगर हम में से किसी को पुलिस ने पकड़ लिया तो हम सुसाइड करेंगे। Polisi nigira ubifata mwiyahure। पूरा नहीं होगा। इस ऑपरेशन को सक्सेसफुल करना ही है। ये लड़ाई सिर्फ हमारी ही नहीं, आने वाली पीढ़ियों के लिए भी है। Iyi ntambara si iyacu gusa twenyine, ni n'iy'abandi bagiye kuza। ये बात पूरी दुनिया को पता चलेगी। Ibi bintu byose Allahu Akbar, Allahu Akbar, raka ariko Allah we waragowe, waragowe pe. Bano yaragiye, agiye kwituritsa, agiye kwituritsa. Ara haya basi. हम जो बैग लेकर जा रहे हैं उसे अपने प्लान के मुताबिक उस जरूरी जगहों पे रख देना। तुम भी dore Bano. Ubanza ageze mu icyoba, rero ntawe udatinya gupfa. Saira, Saira, सोच रही हो? Uratekereza? Tugende. Saira, अपने माँ, भाई, बहन के बारे में सोचो। Tekereza ku babyeyi bawe। अधिकार है या नहीं? Ababyeyi be bamutwaye iki? Babaye iki? दे सकते हैं। क्या सोच रही हो सायरा? चलो tugende। तुम्हारी सोच का एक एक मिनट हमारे मकसद को कमजोर करेगा। Uko ugenda uhindura ibitekerezo byawe biraduca imbaraga। हमारे मकसद के और करीब लेके जाएगा सायरा। Turi hafi kugera ku ntsinzi yacu। Allahu Akbar। Haya basi। तुम्हारा यूं इस तरह सोचना मकसद के लिए रुकावट हो सकती है। हमें gutekereza gutyo bishobora kuduhagarika। अगर रास्ते का कांटा बनने की सोच रही हो तो तुम्हारा भी अंजाम। We Saira, क्या कर रही हो? Uri mu biki? बेवकूफ जैसी हरकत मत करो। पहले वहां से अपना हाथ हटाओ। Banza uvane ikiganza cyawe। बंदूक नीचे रखो। Imbunda hasi। बंदूक नीचे रखते हो या बटन दबा दूं? Mwande cyangwa imbunda murazishyira hasi। अपनी बंदूक नीचे करो। Saira, सब एक ही है। तुम सब इंसान नहीं हो। mwese ni muri abantu। क्या चाहती हो? तुम सब इंसान नहीं हो। आतंकवादी के नाम पर अपने ही लोगों को मारने वाले देशद्रोही हो। muri abagambanyi bica abantu। की मस्जिद में बॉम्ब रखे थे ना, वो सब कौन थे? Iraq में, अफगानिस्तान में और कश्मीर में रोज रोज बॉम्ब लगाकर मार Buri munsi Irani na Afghanistan abantu barapfa kubera mwebwe mwitwaje ये Imana. सब कर रहे हैं। ऐसा बोल बोल कर और ऐसा जता कर तुम अपने ही लोगों को मार रहे हो। Muriho murica abantu banyu. ऐसे मकसद से जीने वाले तुम तो इंसान हो ही नहीं। Nta nubwo muri n'abantu. तो अब तुम्हारे खून में देशभक्ति जाग उठी है। हाँ, क्योंकि मैं इसी मिट्टी से जुड़ी हुई हूँ। मेरे देश की मिट्टी को मैं शमशान घाट हरगिज नहीं बनने दूंगी। Ntabwo ndi bwemere igihugu cyanjye ko kigirirwa nabi. तुम बदली नहीं ना? मैं कभी भी नहीं बदली, तुम लोग बदल गए हो। Mwe mwarahindutse. एक अच्छा नागरिक होने के बदले तुम सब जानवर बन गए हो। 500 साल से एक साथ रहने वाले सभी के बीच हिंसा फैला रहे हो। मुस्लिम क्या, आतंकवादी क्या, उसका अंतर दिखा दिया तुमने। ऐसे जानवर हो तुम। Muri inyamaswa ziri aho gusa. सत्य। इस देश में हमारे धर्म के लोग उन्नति क्यों नहीं कर पा रहे हैं? Idini ryacu ntabwo ryemewe muri iki gihugu. आपको मत भूलो तुम। रॉकेट लॉन्च करने वाले अब्दुल कलाम, वो अब्दुल कलाम कौन है? Abdul Kalam muzi uwo ari we? Oscar award जीतने वाले AR Rahman, वो रहमान कौन है? AR Rahman watsindiye Oscar nini? इसी मिट्टी के हो ना, और वो भी, पर आज वो अच्छे मकाम पर है। पर उनके लिए तुम लोगों ने क्या किया है ये पता है? Muzi ibyo mwakoze? कि एयरपोर्ट में मुस्लिम होने की वजह Ngaho musigaye mutuma tutanyura no ku bibuga by'indege kubera ko turi abasilamu. हमारे मुल्क को गर्व देने वाले वो कहाँ है और आतंकवादी का नाम देने वाले तुम लोग कहाँ है? कभी सोचा है? उन पर हमेशा से अत्याचार होते रहे, पर उन्होंने Ubwicanyi buraba kubera mwebwe ibitekerezo byanyu bibi. हमेशा से तुम लोगों ने मासूम लोगों की जान ली है। Buri munsi mupima inzirakarengane. ऐसे मारने से तकलीफ किसको होगी बताओ? Nimba ugira ibibazo, तुम्हारा भाई, इसका बच्चा, उसकी umuvandimwe wawe, abana bawe. किया है ना? एक सच्चा इंसान आतंकवाद को बढ़ावा नहीं देता। सच्चा आत्मीय ना होने वाले तुम जैसे लोगों की वजह से मुस्लिम को और मस्जिद को शक की नजरों से देखा Ni जाता। namwe mutuma idini ryacu ritagenda neza mu gihugu. बेवजह का आतंकी हमला करके हमारी शांति, हमारा भविष्य तुम Ni namwe mutuma igihe cyacu cy'ahazaza n'umutuzo wacu ugenda upfa. है तुम्हें मतलब हम जो कर रहे हैं वो गलत? और Ushaka kuvuga ko ibyo turi gukora ari bibi? गलत ही है। कोई भी करे, Ni bibi cyane ahubwo. किसी भी जीव को मारने का हक किसी को भी नहीं है। Ntawe ufite uburenganzira bwo kwica inzirakarengane. एक इंसान को महान बनाती है। बिना बंदूक उठाए भारत को स्वतंत्रता मिली है, इतना समझ लो तुम। मनुष्य माफ कर सकता है, ऐसा संदेश देना चाहिए। उसे छोड़कर तुम गोली मारोगी तो उसके बदले तुम्हें गोली मिलेगी। Nurasa bazakurasa, nuwica nawe bazakwica. तुम इसके अलावा दे भी क्या सकते हो? नहीं, तुम लोग और कुछ नहीं दे सकते। जन्नत मिलेगी, जन्नत मिलेगी। Muzabona ijuru, ijuru, ijuru muribona. लोगों को मारने से जन्नत मिलेगी, Kwica inzirakarengane murumva muzabona ijuru? पर रहम किए बिना बॉम्ब से उड़ा कर देना क्या जन्नत है? मिलकर रहने वाले अपने ही लोगों को मिटाने के बारे में सोच रहे हो तुम? Ngo murashaka kuzakuraho Abanyamerika. मान देना, उसके लिए कुछ करना, वो जन्नत होता है। Ugira icyo akora kizima agikorera abantu, सबको अलग। niryo juru. 500 साल की एकता को तुम 50 साल में तोड़ना चाहते हो? अंग्रेजों के खिलाफ जब जंग लड़ी थी, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन सब मिलकर ही लड़े थे ना। Ubwo twarwanyaga Abongereza ntitwari kumwe n'abo bene wacu? जाते हैं मनुष्य के जीने के लिए मुल्क है ना, या उन्हें मारने के लिए? Ahubwo mwe murashaka gukuraho abantu. आतंकवादी नहीं हो सकता, और जो आतंकवादी है वो एक सच्चा इंसान नहीं है। Ukihebe burya ntabwo akiba ari umuntu. सोचने वाली मेरे ही हाथों से मेरे दोस्त शोभना की हत्या कराई। Kubera bino bitekerezo byatumye nica inshuti yanjye. सबसे चुकाऊंगी, इतना ही नहीं बल्कि सभी मरने वालों का। Ibi byaha byo nzabibazwa uriya muntu nishe. मुझ जैसी सोच रखने वाले भारतवासी तुम जैसे लोगों के लिए काफी है। यहाँ के पूरे आतंकवाद को खत्म कर सकते हैं, Ahubwo twagakwiye kwegerana tugakuraho ubwo bwihebe, मिटा सकते हैं। Bamurya urusasu, bamuriye urusasu. तुम्हारे जैसी सोच रखने वाले लोगों की वजह से हमारा मकसद कामयाब। Ni namwe mutuma tutagera ku ngingo yacu. सुनो, Umva, मैंने कहा ना तुम इंसान नहीं हो। Sinababwiye ko mutari abantu? पर मैं सच्ची देशभक्त हूँ। Gusa wakunda igihugu yarabaturikije, yarabaturikije. Nta n'umwe usigaye, nta n'umwe usigaye. Yasigaye disi wenyine, yemeye kwica mushuti we kugira ngo hatagira abajya kwica abantu. Banu nawe ntiyarenzaho, yasigaye wenyine. बच्चों, ये जन्मभूमि है और यहाँ जन्म लिए हर नागरिक का ये फर्ज बनता है कि वो अपनी जन्मभूमि से प्यार करे। कोई अपनी जन्मभूमि को धोखा देता है तो वो अल्लाह और अपने मुल्क को धोखा देने के समान होता है। Uyu atarashira mu mwuka aribuka inama yagirwa kera yigishwa को नुकसान पहुँचाना, kubabaza bagenzi bawe burya ni icyaha gikomeye है। अपनी माँ को मिटाने की कोशिश करने वालों, kugerageza gukuraho abantu bakubyaye ni icyaha, सख्त कड़ी सजा देनी चाहिए। Abantu nk'abo barahanwa. Bano yakuyeho ubwiyahuzi bwari bugiye kuba. जय हिंद, गर्व से कहूँ हम Bharat. We yishimiye kuba umuhinde, nanjye nkakubwira nkagarukirije ya The New Innovation Group nk'uko bisanzwe mwari kumwe na Didier. Bye bye. Nawe ujye ukunda igihugu cyawe. The New Innovation.